Ukuvuga ko uwemeza ko ibiba ubu ari ukubera amasezerano yashyizweho umukono uwo aribeshya waribeshya waribeshya impamvu zirahari impamvu ziri hahandi twavuze kudashaka gusangira ubutegetsi kudashaka demokarasi kudashaka ko amahoro aza baravuga bati FPR igiye muri guverinoma kandi yaraje irasa nkavuga nti twashyize umukono hamwe na FPR ku masezerano yo kugendera ku mategeko ni ukuvuga ko FPR yareka kurasa igihe iki gihugu cyakwiyemeza kugendera ku mategeko abanyarwanda bose ari umuhutu ari umutwa ari umututsi akagira agaciro mu gihugu ziriya mvururu zikururwa na Mirenide na Sederi zo zizarangira mu gihugu hari ubutegetsi buteye buti ni nacyo kibazo cyaje ku ishyaka ryitwa Sederi kuko abakurikirira hafi iyi ntambara baravuga bati biriya Sederi kurura niba ari bimwe mu byateye intambara ni kuki gukomeza kubikurura mwatekereza ko byarangiza intambara bati ko muvuga ngo amashyaka azajya muri guverinoma azasinya amasezerano yo kugira imyifatire itunganye ayo mashyaka ashaka kujya muri guverinoma yabanza akagira imyifatire itunganye akabona kujya muri guverinoma murakoze nitwa Mario Randa nguri inzira uje neza nkaba ndi umuhererezi mu bana ba Boniface nguri inzira nari mfite imyaka 13 mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi ndababwira ubuhamya bw'inzira y'umusaraba twanyuzemo hariya mureto Kicukiro turi kumwe n'umubyeyi wacu kugeza yishwe tariki ya 11 mata 1994 indege wari perezida ihanurwa ntabwo twasinziriye ariko mu rwi wacu twari turinzwe n'abasirikare b'ababirigi ba Minwari twizeye yuko barakomeza kuturinda icyo gihe abanyapolitike benshi bamwe banashyinguwe hano nabo bari barinzwe n'abasirikare ba Minwari muri iryo joro papa yavuganye n'abantu benshi kuri telefone noneho no mu rukerera aza kumenya yuko abatutsi bari kwicwa bazira ubwoko bwabo ko n'abanyepolitike bamwe batangiye kwicwa twagiye kumva twumva umusirikare w'umubiri umwe akomanze cyane ku rujya aho twari dutuye abwira papa ati mugomba kuva hano tugiye kuhabavana tugiye tubajyana ahantu turashobora kubungabunga umutekano wanyu ubwo badushyize mu gikamyo cyabo badutwikira ihema nuko baratworosa turagenda mu by'ukuri twaje kumenya aho batujyanye tuhageze ntabwo twari tuzi ko batujyanye muri eto Kicukiro ubwo turahagera twari tuhazi kubera ko mama wacu yari yarahigishije muri sogonderi kandi twari twahumviye misa ya pasika tariki ya 3 mata 1994 ntabwo twahasibaga misa kubera ko twari dutuye hariya hafi ya sonatube keretse iyo twabaga twaburiwe ko hari interahamwe ziri mu muhanda kubera ko hariya Kicukiro na za Gatenga na za centre habaga interahamwe nyinshi aho twari turi muri eto njye nk'umwana ibiganiro papa wacu yagiranye n'ababirigi abasaba kuduhunza nari muto cyane ntabwo nabikurikiranye naje kubimenya maze gukura ariko mu byo bavuganye yabonye ababirigi banze kuduhungisha nk'uko bari guhungisha abandi banyamahanga aza noneho kubisaba abafaransa bari muri operation yitwaga amahirisi abo bafaransa baje kubyemera ariko ababirigi babitambika imbere baravuga bati
uyu mugabo ni mu muhunza turagira ibibazo by'umutekano abafaransa nabo bageza aho barabireka ubwo rero aho ngaho muri leta ya Kicukiro tariki ya 11 mata 1994 twagiye kubona tubona abasirikare ba minwari baragiye abantu benshi barimo mama wacu bagerageza kujya gutangira ibikamyo bagombye abasirikare b'imanu bagombye kurasa hejuru kugira ngo batatanye abo bantu bakunde batureke badusige mu menyo y'abicanyi bagenda ubwo rero bamaze kugenda abantu barumiwe papaganira n'abari bahari abenshi bari banaziranye kubera ko bari barakoranye na mama aho ngaho mureto ababwira ko we yumva twatatana tukanyura inzira zitandukanye uzarokoka akabari inkuru twari dufite ubwoba inzara n'inyota intaramwe zari nyinshi zikikije eto ariko papa aravuga ngo aragiye adusaba kumukurikira ubwo twanyuze inyuma ya eto hari amashyamba inyuma ya eto ubwo turagenda tunyuramo tukomereza ahantu hari hari urutoki twagerageza kunyura mu bihuru kugira ngo tudahura na bariyeri aho rero hari urutoki twaje kubona umuntu umwe wari interahamwe turikanga tugira ubwoba dushatse kwiruka avuza ifirimbi batugaho ari nka 30 ubwo badutegetse kwinjira mu gipangu cyaraho turahinjira turicara turategereza ibyo naje kumenya nuko mu gihe twaraho twicaye dutegereje abicanyi ba Kicukiro Gatenga Kagarama hariya kuri centre bose bakomangiranye batingura inzira yafashwe ubwo abasirikare baje kuhaza bamubaza amazina ye abanza kuvuga izina ry'iri Kristo aravuga ati nitwa Boniface baramubaza bati se witwa Boniface nde aravuga ati nitwa Boniface ngura inzira baramubwira bati aguruka tugende mu by'ukuri ano mateka niyo tuzi neza uko yishwe naho bamushyize tugenda tuhumva ariko kugeza na n'ubu ntabwo tuhazi ibyo twumva nuko bamujyanye hariya ku munyinya akicwa n'abasirikare ndetse n'interamwe zo mu Gatenga tariki ya 11 mata mu mateka nasomye yuko radio RTL muyishimiye urupfu rwe tariki ya 12 mata 1994 abasigaye natwe inzira y'umusaraba wacu ni ndende kubera ko amezi atatu ya jenoside yakorewe abatutsi twayamaze twihishe papa bamaze kumujyana tubonye natwe baragaruka kutwica turapfukama turasenga ntitwari tuzi niba natwe baradusiga niba natwe baragaruka kudufata turasenga tubona baraturetse bigeze nijoro hari umuntu waje aradukomanga ati muhaguruke tugende ubwo tuva aho ngaho ajya kuduhisha iwe ariko naho ntabwo twahamaze iminsi yagiye duhererekanya n'abandi bantu agenda babaza ati mwahishe bano bantu mwatubabariye aho ngaho ku Kicukiro bakagerageza kuduhisha mu mazu tutanyuze ku mabariyeri umudamu nibuka waduhishe hari umudamu witwaga Gloria yari umudamu w'umupfakazi ufite abana babiri ubwo nawe baramukomangiye bati waduhishiye bano bantu aremera ariko yemera mu by'ukuri yaratubonye tuhageze aratumenya ubu nahise afata nk'imyaka 100 abonye yuko ari twebwe ari umuryango wangu inzira afite ubwoba ko bazatwicirayo ariko abikorana ubutwari ntiyatwirukana yadufashe neza akajya naducungira no ku muhanda iyo babaga bari gusaka yarazaga akatubwira twaje kuva iwe interahamwe zihaciye zamututse cyane ziramubwira ngo ni ziza zikamusangana inyenzi ziramwicana n'abana be ubwo rero yaradutakambiye yumvishe ko baramwicana n'abana be aratubwira ati mureke nimuve hano mugende mwinjire muri kiriya gipangu dore barangije kubasaka hariya ntacyo babatwara ubwo muri icyo gihe cyose hari n'umwana witwa Davide wari waraje kudusura mu rugo
jenoside yakorewe abatutsi itangira gihari ubwo mama yaje guhura na murumuna we amuha umwana aramubwira ati fatira uyu mwana batazamunyicana ugende uhunge uve mu mujyi wa Kigali wenda uzarokoka David yaje kwicwa yicanwa n'uwo murumuna wa mama n'abandi bana babiri papa wa David yitwaga mwumva neza Medard nawe yarishwe azira ko yavutse ari umututsi yakoraga muri ambasade y'Abanyamerika abo nabo bashoboraga kumutekereza bagenda bagashaka uko bamukiza ariko ntabyo bakoze ubwo twarakomeje tubaho muri ubwo buzima ku Kicukiro mu mpera z'ukwezi kwa kane twaje kubona umugiraneza aradufasha atugeza hariya kuri Saint Famille mu babikira babakarikuta ariko rero tugomba gutandukana na musaza wacu kuko bari bavuze ko bikomeye guhisha abana b'abahungu atwemerera twebwe njyewe na mama n'abakuru banjye babiri ko ari twebwe twajyayo ubwo uyu musaza wacu Cyrilo nawe akomeza inzira y'umusaraba we wenyine twabaye aho mu babikira mu buzima bubi abana b'impinja bafite ababyeyi bishwe barira umugiraneza yabumva akaza akabaha abo babikira ariko hari indwara nyinshi abana benshi bapfa ari benshi imwe na rimwe iyo abakobwa bahakuraga bashyiragamo radio twumvaga ukuntu radio ya RTLM yashinyaguriraga abatutsi bari barimo kwicwa ikanashinyagurira abanyapolitike bari barishwe mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu twari tugihari tukicaye tukihishe Kigali yari imeze nabi interahamwe zari zihari zari zimeze nk'abasazi inzoga n'ibiyobyabyenge bahembwaga sara bagize nk'abantu barindagiye ariko bagishaka kwica bagisaka bagihiga bakazaho turi tukihisha mu byumba cyangwa tukajya mu bana b'impfubyi tukabakira gutyo mu ntangiriro z'ukwezi kwa Nyakanga nibwo twasohotse mu mujyi wa Kigali twumva abantu bavuze bati inkotanyi zafashe Kigali bariyeri zirafunguye turavuga tuti tugende tugerageze gushaka musaza wacu twumvaga tutaramuvanyeho amaboko ubwo twaragiye ariko turafatwa dufatwa n'interahamwe icyo gihe zaradufashe ziradukubita ziranadufunga ntabwo ngewe navuga ahantu twari turi nari mutoya ntabwo nababwira igipande icyo ari cyo cya Kigali ubwo rero badufungiye aho ngaho baratubwira bati turabica mu rukerera ubwo turicara aho ngaho dore ko bari basigaye bica nk'akazi y'ijoro ryagwaga barekeraga aho kwica bakongera bagatangira kwica mu gitondo twaje gukizwa n'amasasu nuko izo nterahamwe zumvishe yuko inkotanyi ziri kwinjira mu mujyi wa Kigali baduta aho ngaho baragenda ubwo rero twaje gusohoka muri ako kazu nanone turadandabirana dukomeza urugendo inzira yabaye ndende kugira ngo tubashe kuva mu Rwanda abanze kudufasha ni benshi hari n'abihaye Imana twagiye tugana bakanga kudufasha batuziza yuko papa wacu ari ngo inzira kandi barihaye Imana ariko hari n'abadufashije nk'abagira neza bagenda badufasha tugenda tugera aho twambuka umupaka twabambukiye Goma ubu rero ngaruke ku mateka ya musaza wacu tuba twarasize inyuma uko ibyo byagenze Cyrilo yaje kuva ku Kicukiro agera igitarama n'amaguru ataza aho ajya agenda yihisha yishwe aho ku gitarama n'umudamu wari ufite ibyumba yakodeshaga abanyeshuri umudamu ntabwo tuzi izina rye niba Cyrilo ngo tuzamushimire aho ngaho rero hari umuryango twari tuziranye wumvishe ko Cyrilo yihishe muri ibyo bice ubwo yara waraje uramufasha ukajya umubwira yuko uzamufasha guhunga akenshi uwo muryango kugira ngo bamufishishe kuri bariyeri barigomwaga bakariha kugira ngo Cyrilo aterekane indangamuntu ye yari yanditsemo ko papa we yitwa Ngurinzira Boniface ubwo rero aho twajyaga twari twaramuhebye ariko rero natwe abantu bashakaga kutwambutsa twageze ku Gisenyi umuntu aratubwira ati nza ahantu musaza wanyu yihishe ni hano hafi turavuga tuturatubeshye
aravuga ati nibyo koko aragenda aramushakisha cyakoze no kumubona ntabwo byamworoheye ariko ageze aramubona araza baraduhuza ubwo nibwo kwambuka umupaka turagenda tugera igoma turara ahantu mu muryango tutazi warukirinye cyane bagasa n'abatwirukana ariko tukabyirengagiza kuko ntaho twari dufite tujye mama wacu yaje kumva yuko hari misiyo y'abafaransira aho ngaho yitwaga icyo gihe misiyo turikwaze aragenda aratujyana arababwira ati nimuntabare ndi umupfakazi wangu uri inzira ndi kumwe n'abana banjye nimutantabara abicanyi bazadusanga hano batwica baramwirukana baramubwira bati nta cyemeza ko ari mwebwe ariko mama aravuga ati ndatashye tuzagaruka ejo ubwo rero twagannye n'abapadiri bari bari aho ngaho ariko nabo ntiyagira icyo batumarira baratwirukana banga kudufasha ubwo twabonye bigenze gutyo mama wacu arongera aradufata aratubwira ati tujye kureba nanone bari abafaransa badusize rimwe mu leto kuki ubu ngubu batadufasha kandi dushonje dufite inzara dufite inyota tunarwaye ati mureke tugende nibanga kudufasha turaryama mu muhanda kubera ko ntabwo dukuntu tuzava hano ubwo rero twasubiyeyo tugezeho barongera batubwira yuko ibyo turi kuvuga nta gihamya tubifitiye ariko turategereza nyuma yaho hari umuntu waje kuza w'umufaransa kwa kundi mu masezerano mu mishyikirano hari ukuntu ibihugu byoherezaga abantu bo kuza kureba imishyikirano uwo mufaransa aravuga ati reka njye kubareba kubera yuko ngura inzira nari muzi twahuriraga mu masezerano ya Arusha mu mishyikirano ya Arusha ubwo rero yaratubonye areba Siriro araturika ararira aravuga ati uyu mwana asa na papa we nta kindi kimenyetso tubafasha nari muzi naramubonye tugomba kubavana hano kubera yuko nahunde barahabicira icyo gihe rero nibwo batubajije batese murashaka kujya he mama wacu kuko yari yarize mu Bubiligi ahafite impamyabushobozi aravuga ati numva najya mu Bubiligi kuko mpafite impamyabushobozi niho nakora ngatunga bano bana ubwo rero siri uyu mureba gusa na papa kwe kubakura dukijije nyuma y'amezi atatu duhigwa n'abicanyi batuziza kugira umubyeyi wabwiza gukuri ngibi ibyo twaboneye muri uru Rwanda rw'icyo gihe kubera ubutegetsi bubi bwari bwarimitse urwango nguko uko twabayeho mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi ikitubabaza ubu ngubu nuko abo badukijije baje gukiza n'abicanyi babahunze ubutabera tariki ya 15 Nyakanga nibwo twageze mu Bubiligi tuhasaba ubuhungiro twari batoya ariko mama wacu akomeza gushakisha impamvu umuryango mpuzamahanga wadutereranye ukadusiga mu menyo y'abicanyi n'abatutsi barenga 300,000 muri eto Kicukiro bakabizira twaje gufata icyemezo cyo kurega leta y'Ububiligi muri 2004 hashize imyaka 10 jenoside yakorewe abatutsi ibaye turega n'abasirikare batatu b'Ababiligi bari bayoboye Minuari intahangaha twabareze dufatanyije na bamwe mu barokotse iyicwa ry'Abatutsi ryabereye hano hepfo Nyanza ya Kicukiro twareze leta y'Ababiligi kuba yarafashe icyemezo cyo kuvana abasirikare bayo mu ngabo za Minuari gutaha kwabo bigahubukare jenoside yakorewe Abatutsi kuba baragiye byahaye urubuga abakoraga jenoside yakorewe Abatutsi kurushaho bakora ibyaha bakoraga bumva nta haniro rizabaho twayireza icyaha cyo kuvangura bahungisha abanyamahanga abanyarwanda bahigwaga icyo gihe barabatererana twabareze gutererana abatutsi bari bahungiye muri eto Kicukiro bazi nkana ko bazicwa nibagenda twabareze icyaha cyo kugabira abicanyi umubyeyi wacu Boniface ngura inzira kuko bamuvanye iwe hamwe n'umuryango we
badutahantu twari dukikijwe n'interahamwe. Twareze kandi abasirikare batatu kuba baremeye amabwiriza yo kugenda bigatuma hakorwa ibyaha ndengakamere kandi amategeko ya gisirikare mu by'ukuri abibuza. Mu rukiko rw'ibanze twatsinze Leta y'Ububiligi ku cyaha cy'uko ingabo za minwari zadusize kuko yari yatanze amabwiriza yuko abasirikare ba minwari b'Ababiligi barimo bataha. Leta y'Ububiligi yahise ijurira, urubanza rusubikwa imyaka itandatu. Mu rukiko rw'ubujurire ubwo hari hamaze gushira imyaka 14 mu 2018 twaje gutsindwa. Twumva n'ubundi abo turega ari nabo twaregeraga turekeraho kuburana n'Ububiligi. Twafashe ubwo cyemezo cyo kutajurira, ntabwo twari twizeye ubutabera, ariko kandi twumva urugamba rw'amateka tutararutsinzwe kuko twashoboye gukurikirana abadutaye. Aho badutaye kiriya gihe cya Ito Kicukiro akarengane twari turimo, ntabwo twumvaga yuko tuzabasha kugera mu Bubiligi tukabarega mu kiko bakagomba kuzitaba no kwisobanura. Mbere yo gusoza nagira ngo mbabwire gatoya papa nk'umubyeyi. Papa yari inshuti yanjye cyane, nk'umuhererezi nakundaga kumukurikira mubwira utuntu twinshi cyane. Akenshi yarambwiraga ngo ntangire inkuru nshya ntararangiza iyo namubwiye mbere, akambwira ati ujye usoza inkuru utangire iyindi. Papa yanyigishije indimi. Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiye, yari yambwiye atumaze kumenya Igifaransa atubungiye kukwigisha Icyongereza. Ubu ngubu ni nayo mpamvu aho mba mu Bubiligi nakoze uko nshoboye kugira ngo nkomeze kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda nubwo navuye mu Rwanda nkiri muto. Iyo mbasha kumwereka ko nabaye n'umwanditsi nkeka ko yari kubikunda. Hari igihe nashwanaga na papa kuko numvaga icyo musabye cyose yakinyemerera, hari igihe namusabaga nk'uruhushya rwo kujya ahantu akarunyima kubera impamvu zinyuranye inyinshi zari z'umutekano mu myaka ya nyuma nkarira. Akambwira ati Yolanda ugomba kumenya ko iyo usabye uruhushya uruhabwa cyangwa se bakarukwima. Ibyo rero byantuje kumenya kubaha abandi mu buzima busanzwe nubwo hari icyo baba banyangiye. Uko yahanganye n'ubutegetsi bubi byanyigishije ko uburenganzira bwanjye nubw'abandi ari ibintu bitagomba kwibasirwa kabiswe niyo ubikora yaba yibwira ko akurusha imbaraga. Papa yari umukozi, ibyo byanyigishije gukunda umurimo kugira ngo niteze imbere. Papa yishwe afite imyaka 43, iyo myaka ni njyewe muhererezi uyifite uyu munsi. Ndamushimira kuba yarambereye umubyeyi mwiza igihe gito namugize. Papa warakoze cyane, ikivi cyawe nzacyusa.